Akigendera. We uzaperereze nimba munateretsana, ntabwo ugiye mwaza. Abona abasore b'amaboga n'amatuza. Mujye mwubaha abamotari. Njye umukobwa ntabwo namwemera. Utansuzugurira mu muhanda, ishyura moto nigende. Nta moto nishyura 5000. Njye muri ama 500 nibwo ndi None buvanga. se mva nkubwire mu kibazo kimwe. Umuhungu ufite iPhone, ufite iki, umuntu uri VIP hano, amafaranga 3000 ari kuguteranya n'inshuti. Ntabwo kuba VIP bivuze gusesagura, sister wanjye, sibyo? Ntabwo aho byakunda. Ntabwo kuba VIP cyangwa kuba umuntu mba mu Kiyovu bivuze ko umumotari wose cyangwa bazabaza bakanca amafaranga biboneye. Hari amafaranga ngiye gutwara, wayamuhaye ukabona ko atagenda. Hari ayo ngiye gutwara, hari ayo agiye kuma, ntabwo ari wishyura agataha. Turaziranye motari. Nishyura angahe? 500. Ariko ayo 500 uri kuvuga, uzi ko ari amafaranga makuru u Rwanda tugira? Uzi ko ari amafaranga makuru ya nyamara dufite? Ndabizi. Cyangwa Ntabwo. ufite inote 10,000 cyangwa 50? Ndabizi. No, fata inote nkuru y'igihugu cyacu nyereza umuginga akuvanye zinga kugeza aha. 10,000 uvuye hano ujya i Butare, ntabwo guca 20,000 kuri moto, ariko ku itike si 3750? Kuva hano ujya muri Huye si 3750 kuri moto? Mota, urarya 1000, ntacyo urya. Ntabwo bishoboka, 1000 se? Bose Gute? njye none reka nkubwise ukuri. Hakuze ubu ujyana ukuntu udara abahungu bimbwa. Kambu none mvuze amahoni, ndabona mudashaka kunyuma. Mbabara utaza kuntebereza hano mu muhanda. Bose reka nkubwire pe, njyewe ndabona nimukomeza gushwana ndibuze kubihomberamo. Reka nkubwise ukuri. Wa mukobwa nawe ujya uvugisha ukuri, ariko kuki abakobwa mwigize nabi? Bose njye ntabwo ndi kukubeshya, njye uno mukobwa ntabwo mukuye kure, mukuye aha ngaha Sainte Famille hano hafi. Arambwira ati njyewe Waganje ubujajwa n'ubugambo. Ziba aho ngaho, ziba aho ngaho. Ziba ku nziba. Ziba aho ngaho, banze basobanure icyo basobanura. Kabanza bisobanura ati rwose ubwije uri umuntu w'umugabo mugenzi wanjye, ndabizi niba ufite umuryango cyangwa utawufite. Njyewe mfite umugore n'abana, nanjye ibi bintu Ndacyari bigiye kukubaho, umusore. Uracyari umusore. Njyewe nanjye ibyo bintu bijya bimbaho kandi binambayeho, nanjye byambabaza. Mu kubona hirya Sainte Famille rwose kugira ngo twumvikane inote y'1000. Ese Divi, nyine umpamagaye gutya mu gitondo cya kare, sinzi impamvu ushaka ko washatse ko duhurira hano hanze. Okay, wari ukwiye gutuza nkabanza nkakubwira icyo naguhamagariye. Niyo mpamvu ndi hano. Okay, Dave, rero urabizi njye nawe nta kindi kibazo dufitanye. Uretse gato, utangiye kuntera ubwoba se? Nta kibazo dufitanye, ntacyo.